uyu mwanya ndimo ndabona hari abantu bari mu gihugu cy'u Bufaransa ariko ndabona hari ababwiwe ko barwaye za kanseri ndabona hari umuntu ufite ikibazo kwibere belip abriva are we en post report you know the re de ledli ave ota penser wi ridrit de listutita amplita darwai abri a western west against ne de brais ndabona hari abantu ndabona batunzi mu bihugu byinshi ariko nubwo muri abatunzi ndabona amahoro yo mu mutima mwara yabuse ikindi ndimo ndabona nanone hari umundi mo mbona uryamye mu bitaro ariko ndimo ndamubona muri Australia umeze nkaho wenda urindiriye gupfa breakfast tubanje kubasuhuza bakunzi bacu bakunzi ba whole breakfast imana ishimwe yoko yaturinze yarandinze ndetse nawe irakurinda hari byinshi byatambutse byahigaga ubuzima bwacu byahigaga ubuzima bwanjye ndetse n'ubwawe uyu munsi turacyariho kubw'imbabazi zayo hari abandi bakirwaye bari hirya no hino badukurikiye abafite ibibazo mu buzima bwabo ni ngombwa ko dufataniriza hamwe kubasengera kugira ngo nabi imana ibibuke igaruke ku buzima bwabo Hanyuma rero dushimiye Imana inshuti zacu aho muherereye hose guhera kubadukurikira bari mu Rwanda inshuti zacu z'i Burundi inshuti yanjye iba muri Taiwan idukurikira witwa Claude Bazina nabandi bari muri Canada bari muri Amerika mwese mudukunda Imana ibaho umugisha nkuko mu birori imbere yacu tuhafite prophète umutumirwa wacu uyu munsi tuguhaye ikaze murakoze cyane Claude ikaze kuri hori breakfast numugisha nanone mbono ukomeye wo kugira ngo nanone abantu bakomeze gusobanukirwa no kumenya gukomeza gusobanukirwa ubushake bw'Imana numva nezerewe Claude ko ndi hano mu mpaye ikazi Imana ishimwe ndagira ngo ntanga amahirwe ku muntu ukubonye bwa mbere kuri hori breakfast tangira utwibwira Ego ibisanzwe ni prophète Enock kandi ntekereza ko ibyo byaba bihagije ego icyo nashyiriweho no gukorera imana kandi ntabwo imana abantu bashobora kuyibona batabonye abantu imana ikoresha rero nashyiriweho gukorera imana muri isi kugira ngo abantu benshi bagende barushaho kunguka no kumenya makuru ava mu gihugu cy'iwacu mu ijuru Imana ishimwe kuko mu ijuru ni hiwacu haleluya turi mu isi ariko iwacu ni mu ijuru ndetse iyo mbivugaho nanone mpita nibuka ko ari naho umukiza wacu adutegerereje Imana ishimwe rero bene data nshuti z'umusaraba mu mbonye ari ubwa mbere Imana ibaho umugisha kandi munezerwe kubera ko uyu mwanya ndatekereza ni umwanya mwiza nanone Imana igiye gukora ibidasanzwe ni muri ubwo buryo dufite ibyiringiro byuzuye amen Imana ishimwe Imana ishimwe ndanezerewe cyane kubwo kwakira umukozi w'Imana umuhanuzi Enock ni umuhanuzi mukuru numwe mu bahanuzi bakuru dufite muri iki gihugu kandi umaze imyaka myinshi cyane ahanura nagira ngo tudatinze tuguhakanye kuko nta mpamvu yo gutinda muri byinshi ahubwo nkuhaye umwanya murakoze cyane cyambere mperaho wenda muri uyu mwanya tuganira ndagira ngo duhere ku cyanditswe kuko dufite ibintu byinshi byo kuvuga ku Mana dufite ibintu byinshi byo kuvuga kuri Kristo Yesu dufite ibintu byinshi byo kuvuga nanone ariko bishingiye ku kugaragaza ishusho nziza y'imikorere y'Imana ndetse n'imbaraga zayo muri iki gihe ndetse no mu bindi bihe bigiye kuza numva rero ndatinze twashingira muri iki cyanditswe dusanga mu gitabo cy'itangiriro igice cya 41 n'umurongo wa 38 uyu murongo ni wo wonyine ngira ngo dushingireho dusesengura byinshi bihishwe mu mwuka Imana ubutunzi bwinshi yabuhishe mu mwuka Imana ishimwe cyane
reka dusome rero Bibiliya ijambo ry'Imana rivuze neza ryeruye ngo Farawo abaza abagaragu be ati tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana nimwakire ijambo ry'Imana katusubiremo Farawo abaza abagaragu be ati tuzabona hehe umuntu nk'uyu urimo umwuka w'Imana ubundi ijambo ry'Imana ni rizima mbo ariko nanone ijambo ry'Imana bene data rifite imbaraga kandi rifite gukora rifite gutegeka rifite guhindura ibintu mu bantu iri jambo dusomye ni Farawo ubwe nk'umwami wari muvuga kuri Yosefu ariko nsubiye inyuma gato ya Yosefu uyu muramuzi no muhungu wa Yakobo ndetse nanone akaba n'umuhungu wa Rasheli Imana idufashe cyane Yosefu murabyibuka neza agambanirwa na bene se ndetse nagurishwa buriya nanone kandi ubuzima bwa Yosefu bwe bwose bufite aho buhurira nubwo umwami Yesu murabyibuka Yosefu agurishwa ibice by'ifeza 20 kiriya gihe ifaranga ryari rigifite agaciro ariko nanone birahura cyane n'ibyabaye kuri Yesu ubwo yagurishwaga ibice by'ifeza 30 ariko ku gihe cya Yesu ifaranga ryari ryarataye agaciro muri icyo gihe ariko ijanisha rigaragaza ko ibyo biceri byagurishijwe Yosefu n'ibyagurishijwe Yesu bingana Imana ishimwe Yosefu uyu amaze kuvuka Yakobo hari ikintu gikomeye yamukoreye bene data Yakobo yamudodeshereje ikanzu ariko uko Yosefu yakuraga ikanzu ye ni nako nayo yakuraga icyo kintu agihuje n'umwami Yesu Imana ishimwe Yesu nawavutse yadodesherejwe ikanzu ariko ngo yakura ngo nikanzu ye nanone igakura Imana ishimwe cyane none igihe cyaranageze ikanzu ya Yosefu arayamburwa ikorerwa bufindo ari nabyo nanone bihura n'ibyabaye kuri Yesu ubwo ikanzu ye yamburwaga nayo nanone igakinirwa iki kubufindo murabyumva neza Yosefu nanone reka mugarukeho nanone mbabwira kandi kantu subiye inyuma murabyibuka ubundi Aburahamu amaze kubyara Isaka byari bisobanuye ko Isaka azagira umugisha mwinshi kurenza uwa Aburahamu Isaka byaye Yakobo nago byari bisobanuye ko Yakobo azagira umugisha mwinshi kurenza uwande wa Isaka Yakobo abyaye Yosefu Imana ishimwe byari bibaye ibisekuru bine byabubaha Imana byari bihagije kugira ngo umugisha wa Yosefu wuzure ku rugero rw'ijana ku ijana bitewe n'ihe mpamvu yamaze kugira ibisekuru bine byabizera Kristo bizera Imana bituma Yosefu umugisha we ubijana ku ijana bitewe n'iyihe mpamvu bitewe n'uko ataragifitweho ububasha n'imyuka ituruka mu miryango n'imyuka ya karande kubera ko ibyo bisekuru bimwe by'abizera byari bihagije kugira ngo Yosefu ubuzima bwe bube ari ubuzima bugizute budasanzwe Imana ihabwe icyubahiro muri make rero Yosefu nanone ikindi gikomeye imva irarangahe none Imana ishimwe bene data niye Yesu Kristo irarangahe kuko Yosefu agize imyaka 110 yarabibonye ko igihe cye kirimo gisohora cyo kugira ngo arangize inshingano yabwiye Abisiraheli ababwira ikintu gikomeye bakiri muri Egiputa arababwira utariko nyamara nubwo ngiye kugenda hari igihugu Imana ishimwe hari igihugu Imana yasezeranije sogokuruza nde Aburahamu hari igihugu Imana yasezeranije sogokuruza nde Isaka hari igihugu Imana yasezeranije data haleluya Yakobo hari igihugu nanjye yambwiye hari igihugu Imana ishimwe hari igihugu Imana yavuze
ntariko ngiye kugenda mwihangane ngiye kugenda ariko nubwo ngiye kugenda icyo gihugu ntakigezemo ariko muzakora ikintu kimwe muzibuke ko amagufwa yanjye mukwiriye kuyakura muri iki gihugu mukayajyana mukayajyana mu gihugu kiki cy'amasezerano amagufwa bene data corona unyumve amagufwa kubera ijambo ryatuwe yaragiye agera Kanani ariko abantu bazima bafite ubwenge abantu bumvise Imana ivuga ikoresha Mose abantu babonye Imana yambutse abantu abisiraho inyanja itukura abantu babonye ubutaka bwasama bumira abantu barabibona barabibona abo bantu ntago bageze hehe ikanani ariko amagufwa aragenda agira hehe ikanani kira cyanditswe rero twasomye farao cyari gihe cyari gikomeye yari yagize inzozi ariko mu nzozi farao yari yarose cyangwa mu nzozi yari yagize zari inzozi ubwe atibukaga ibyo turabiza uburyo hahamagawa abantu ntago ari ngombwa k'ibyo mbitindamo hahamagarwa abapfumu hamarwaga abakoniko n'abantu bonse bafite ibyo basi barahamagarwa ariko mureke mbabwire hari itandukaniro ry'abantu b'Imana n'abatarabimana hari itandukaniro riri mu bisera n'abatizera ubundi farao ubwe ahamagara abapfumu n'abakonikoni n'abashika n'abashikisha n'abarozi bose mu gihugu yabatumyeho we yari abazi nk'abanyabushobozi ndetse bose arangije bateranye nababwandi rero narose inzozi ariko mu bimenye inzozi narose nge ntazo nibuka nge kuba ntazibuka mukwiriye kurwana intambara yo gushaka uburyo izo nzozi muzinyibutsa mukanambwira n'icyo zigizute n'icyo zifuze noneho barangije abakonikona abapfumu bose abarozi bose baraterana bashakisha uburyo bamenye iby'inzozi baramugandira rwose mwami ibyo bintu tubajije kuva isi yaremwa nta nubwo birabaho nta muntu rwose urarota inzozi ngazibagirwe habone ku muntu wo kumenya ugizwe inzozi ze biragoye rwose rwose kwebwe kireka ubanje kutubwira iby'inzozi warose nibwo twabimenya tukinjira tugasesengura tukamenya ibyo warose ibyaribyo Imana idufashe ariko Yosefu yari muri gereza aho yari afungiye Imana ishimwe Yosefu biba ngombwa ko bajya kumuzana aho ari muri gereza baramubwira uti Yosefu byakomeye ariko hari ikintu tuzi kuri wowe hari icyo twamenye kuri wowe tuzi neza ko umwuka w'Uwiteka ari muri wowe imbaraga z'Imana muri wese irahari imbaraga z'Imana umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo ngo imbaraga za Yesu ngo icyambere yo zitugezemo ngo icyambere zikora zidukumbuza ijuru ngo icyakabiri ngo tugakomeza urugendo ngo kandi dufite ibyiringiro Imana ishimwe kubera imbaraga z'Imana zo zibasha gukubita hasi ibintu byose byishyira hejuru no kurwanya kumenya iki Imana izo ni imbaraga Imana ifite Yosefu waramuganira rwose ngo ino byakomeye ibwami byakomeye farao byamucanze inzozi ya rwose ntazibuka rwose ngwino ugerageze Imana ishimwe cyane Yosefu ageze ibwami kiri umwami ntari ko mwami nti harya nti ntago wabonye amahunda angana gutya na gutya y'amasaka ati ndumva nti mwamahari farao yicaye ku ntebe y'ubwami atangira kumva nezerwa harugira mwami ntari ko mwami hari ikindi nja kuvuga ntago wabonye inka zirindwi zimishishe Mwamara bana ahubwo uyu muntu bite uyu muntu umenye ibintu ndi kubyibuka ni ahubwo Yosefu ndireka nkubwira ibintu niho ya burese kubivuga ndi rwose mwami burese ngusobanure nje se mwami ntago wabonye n'inka zirindwi z'iminanu none uhugiye kubona ubona izo nka zirindwi z'iminanu zimize za nka zirindwi zimishije ati n'amahunda arindwi ndi wayabonye ukabona nibi ibyo twese turabizi Yosefu uwo mwanya abapfumu baraho n'abashika n'abashikisha baraho bicaye aho barangije baribaza ndese uyu muntu akorana n'izihe mbaraga mureke mbabwire bene data ibi bihe dukeneye abantu bari mu mwuka w'Imana dukeneye abantu babana n'Imana dukeneye abantu bagendana n'Imana dukeneye abantu babana n'Imana mu buryo bwo gupresiza tukamenya amakuru y'ubumana tukamenya icyo Imana ishaka tukamenya imigabo n'imigambi y'Imana tukamenya ubushake bw'Imana tukamenya uburyo tugenda dukeneye amakuru ava ku Mana
apana makuru y'ibihuha, apana makuru atava ku mana. Dukeneye ya makuru ya nyayo abitse ku mutima w'Imana, abantu bavumbura bakayazana, abantu bagasobanukirwa, abantu bakongera bakamenya agaciro k'imbaraga z'umwuka wera. Imana ishimwe. Muri Yosefu ngamaze gusobanura ibyo byose, ngabirangije amaze kurotorera umwami by'inzozi, twese ibiturabise. Umwami yafashe ijambo kuri kira cyanditswe twasomye. Arabaza ngo ari kuwundi. Twakura hehe umuntu uri mu mwuka w'Imana. Umeze nk'uyu. Umuntu umenye iby'abapfumu batashobora kumenya. Umuntu umenye iby'abarozi bananiwe. Umuntu ushobora gusengera abantu bagakira. Umuntu ushobora kwirukana abadayimoni mu bantu bagahunga. Amina. Umuntu ushobora kuzana amakuru ava ku Mana. None ngo Farawo asigara n'icyo kibazo, abaza abanyama ziteranye abazana, ariko uyu muntu yaturuka he? Umuntu twabona uri mu mwuka w'Imana, umuntu ubana n'Imana, umuntu ugendana nayo, ubana nayo, uri mu mwuka w'Imana, umeze nk'uyu. Nta gihe na kimwe bene data isi yigeze ibaho idakeneye abantu bari mu mwuka w'Imana. Ari isi ya none, ari n'iy'ibihe byashize, uko ibinyejana cyangwa se ibinyagihumbi bigenda bikurikirana, ntasigeze ibaho idafite abantu bari mu mwuka w'Imana. Kandi umuntu uri mu mwuka w'Imana agaciro ke ntabwo kavaho. Nubwo bababara, nubwo bananizwa, nubwo banyura mu bigeragezo, nubwo twaca mu ntambara nyinshi, ariko n'ibi bihe dukeneye abantu bari mu mwuka w'Imana. Kubera iyi impamvu tubakeneye abo bantu, impamvu ya mbere tubakeneye ni ukugira ngo bashobore gukuraho imirimo ya Satani. Kuko hari ibintu byinshi muri isi abantu benshi batazi, tutari no gusobanukirwa, dukwiriye gusobanukirwa cyane tubisobanuriwe n'umwuka w'Imana. Ngo abantu bose bateranye basanga nta wundi muntu ukwiriye uretse Yosefu kugira ngo azashobore kumanaginga iki ibihe byari bigiye kuza. Noneho Yosefu arutera umwami inzozi, amubwira icyo inzozi zivuze, amubwira icyo zisobanuye, abapfumu bicaye aho, abashika n'abashikisha baraho, byarabacanze, bajomerewe. Reka nkubwire mwene data, iki ni igihe Imana igiye kongera kugaragaza imbaraga zayo kugira ngo umwuka wera yongere adomine isi, abantu baguke, abantu basobanukirwe, abantu bamenye ubushake bw'Imana, kugira ngo ibyo bishingirweho bitera Imana kuza kugira ute kuzana impinduka. Yego. Yosefu uyu, iyo muvugaho ndanezerwa cyane bene data, kuko ndanatekereza, ariko nkanongera nkabona ibintu bikomeye nanone kuri we. Kuko uyu mugabo Yosefu twese turabizi na bene se bamwanga, ariko we ntabwo yabanze, burya yarafite n'umutima w'imbabazi muri we. Imana ishimwe. Muri Egiputa yarahabaye kugera nubwo yaje kuhabyarira abana babiri, abyara Efurayimu n'uwitwa Manase. Ariko noneho ngo igihe kimwe se Yakobo ngo arimaza aje kumureba kugira ngo baganire, kugira ngo arebe abuzukuru, ngo nibwo nyina wa Yosefu yahise apfa asigaye nk'intara imwe kugira ngo agere kuri Yosefu. Yakobo agera kuri Yosefu wenyine, ariko amugeze aramubwira uti mwana wanjye ndashaje, ariko nubwo nshaje ndagira ngo mpanze mbe abana bawe umugisha. Amaso ye ntabwo yari akireba, ariko mu mwuka Yakobo yari afite imbaraga. Bibiliya yarambwiye ngo abakiranutsi b'Imana ngo niyo bo basaza, ngo bo bafite gusaza n'iki itoto mu mwuka. Urugero, hari umusaza witwa Nawahiya uvugwa mu byanditswe byera. Hari ibihe bimwe yari ashaje ari ishiro, ariko ngo yarigeze guhanurira umwami witwa Yerobowamu, amubwira uburyo azaba umwami, uburyo azagira ku ngoma, uburyo azakomera ibintu nk'ibyo. Ariko icyo nshaka kuvuga, uwo yarashaje Ahiya ngo amaso yatakireba, ariko mu mwuka areba. Muri ibi bihe dukeneye abantu barebesha amaso y'umwuka, tukarebesha amaso y'umwuka, tukamenya ibihishwe, tukamenya ibiri mu mutima w'Imana, tukabizanira isi bigatabara isi, bigakiza imitima y'abantu. Dukeneye abantu bari mu mwuka w'Imana. Muka Yerobowamu ngo ari mu nzira za Ahiya ngaho yari yibereye
ngo yumvishwe imana ishibe yereko ariraza ikirere kirafunguka ngo no ngo yumva amakuru ava mu murwa wishuru amubwira uti dore mu kayero buwamu arashe yiyoberanyije yigize undi mugore ariko noneho wicecekera hiya nugushaje kumubiri mu mwuka wawe ndacyabana nawe ndacyagendana nawe ndacyakuvugisha ndacyakuganiriza imana ishimwe nagera hangaha ndakubwira ndaza kukumenyesha icyo uvuga ngo akinjira ahiya yarashaje atareba ahubwo ni niko mu kayerobuwamu niki gitumye uje wigize undi mugore ati dore iby'umwana uje kumbaza witwa Bia ntabwo azabaho azapfa ati ni nawe wenyine wo mu nzu ya Rubuwamu uzahambwa kubera iki uriya musaza hiya yarari mu mwuka w'Imana na Yakobo rero bene data mwuka w'Imana yarari muri we imbaraga z'Imana zari muri we ndetse cyane ndetse na Yosefu uwo mwuka w'Imana wari muri se Imana ishimwe cyane warakomeje uba no muri we kugera no muzabukuru se kugera no ku myaka 110 yo kubaho kwiwe abonye agiye no gupfa abwira abantu ko amagufwa yagomba kuzagira mu gihugu cy'amasezerano rero ndashaka kubabwira iki bene data ndashaka kubabwira ko mudakwiriye gutakaza ibyiringiro mu mana ndashaka kubabwira ko mukwiriye gukomeza kwikomeza ku mahame yo kwera kugira ngo bishingirweho n'Imana ibasha kuza gukora no guhindura iby'ubuzima bwawe ibi bihe ni bihe ukeneye guhura n'umuntu uri mu mwuka w'Imana ibi bihe ukeneye guhura n'umuntu gusobanurira ibintu we byagucanze byakuyobeye udafite utanafitiye igisubizo ukeneye guhura n'umuntu uri mu mwuka w'Imana kugira ngo usobanukirwe umenye ubushake bw'Imana n'iki Imana ishaka ku buzima bwawe bwa none bw'umwuka ndetse no mu buzima bwawe bw'iki bw'umubiri kubera ko burya umwuka na none akorera mu mubiri muzima ni byiza rero ko muri ibi bihe tugira gutindana n'Imana no gushaka ubushake bw'Imana no mu maso hayo kugira ngo turusheho kwaguka no gusobanukirwa byinshi Imana idushakaho uyu mwanya ndimo ndabona hari abantu bari mu gihugu cy'Ubufaransa ariko ndabona hari ababwiwe ko barwaye za kanseri ndabona hari umuntu ufite ikibazo kwibere ndabona ari n'abantu bafite ibibazo bishingiye mu mitsi y'amaguru murababaye nibyo mwahuye n'abaganga bigenda bigorana ariko numvise ijwi ry'Imana numvise umwuka w'Imana ambwira ko aje gukora kuri wowe numvise umwuka w'Imana ambwira ko aje kugukoraho numvise umwuka w'Imana nyongorera ko aje kugukoraho hari abantu bafite indwara zishingiye mu mitsi iyi mitsi yo ku ijosi hari n'abantu ndimo mbona bafite ibibazo byo mu muhogo mwese ndimo ndabareba hari abo ndimo mbona muri Australia ndabona hari abantu ingo zabo zigenda zikomeza gusenyuka ndabona hari ibintu by'imyuka ikomeye muri ibi bihe yahagurutse irimo irarwanya ingo nyinshi z'abantu bizera ariko ndashaka kubabwira iki bene data uyu mwanya ngiye Imana irimo irambwira ngo fata ibihusenge kubera ko abadayimoni bateye urugo rwawe abadayimoni bateye umuryango wawe hari imbaraga z'Imana zabanetararisa hari imbaraga z'Imana zisenya zigakuraho iyo myuka y'ikibi hari imbaraga z'Imana zubaka ibintu byari byaramaze kurangira byari byaramaze gusenyuka izo mbaraga zije gukorana nawe izo mbaraga zije kugukora ndabona nanone hari abantu bafite ibibazo bishingiye ku maso ari ibintu bishingiye ku buhumyi abona bo ndabona hari imbaraga zije kubakoraho ndabona abantu bari muri Amerika ndabona n'abari muri Canada ndabona abantu benshi bagiye barwara indwara z'agahinda z'akababaro abantu Imana yongeye kuza kubagaruramo amahoro hari amahoro Imana yongeye kuza kugarura muri mwebwe hari amahoro Imana isanye muri mwe hari impinduka Imana ije kugushyira mu mwuka wawe hari impinduka Imana ije kurema muri wowe birashoboka ko wari waratakaje ibyiringiro utagishaka gukomeza wizera Imana utagishaka gukomeza wumva amagambo y'Imana ariko uyu munsi mu izina rya Yesu ndagira ngo nkumenyeshe ikiriho Imana igarutse ku buzima bwawe gukora ndabona hari n'abantu bari hano i Kigali ndabona hari n'abari hirya no hino mu ntara ariko bababaye basubiye inyuma bagenda bagwa bagenda bivanga mu bintu reka mbabwire bene data nimwongere mu byuke nimwongere mwuzure imbaraga nimwongere murebe Imana nimwongere mushake mu maso y'Imana nimwongere mukore ubushake bw'Imana Delip a believer are we and post report you know the way Delibly have a otapanser we irdrit
de listutita amplita darwai abri arwestense rweste gente ne de brise ndabona hari abantu ndabona abatunzi mu bihugu byinshi ariko nubwo muri abatunzi ndabona amahoro yo mu mutima mwara yabuze nimuze kuri Kristo niho muzabonera amahoro kubera ko amahoro ubutunzi budatanga Imana irayatanga ayo mahoro Imana itanga ni yatanze ntabwo igishyiraho akababaro ahubwo ayo mahoro agumaho kandi ndimo ndabona nanone ndimo ndabona abantu bafite indwara za hemoroide bituma maraso Edelan service board on the restite byaragoye ko mwamererwa neza ariko ndabona Imana yohereje gukira kuri mwe kugira ngo mushobore kuba bazima no gukomeza gukora inshingano z'Imana ikindi ndimo ndabona nanone hari umundi mo mbona uryamye mu bitaro ariko ndimo ndamubona muri Australia umeze nkaho wenda urindiriye gupfa ariko numvise ijwi ry'Imana arimbwira ngo Imana yongere iminsi yawe yo kubaho Imana yongere iminsi yawe yo kubaho wa mugabo Imana yongere iminsi yawe yo kubaho mu isina rya Yesu Imana yongere iminsi yawe yo kubaho ndabona abantu benshi batatswe n'imbaraga zishingiye mu miryango shingiye mu miryango izo mbaraga zikaza zikabafunga zikabananiza ukarwara umutwe udakira ndabona ibintu by'indwara z'imitwe mitwe idakira ndabona nabaganga baragerageje kubafasha biranga ariko hari imbaraga oh hari imbaraga zije gukora ku buzima bwawe hari imbaraga Imana izanye gukora ku mubiri wawe kugira ngo ibyo bintu byose byo bubabare bwose byo guhora ku miti idashira kugira ngo Imana itabarane nawe kugira ngo Imana ikubohore kubera ko imbaraga za Yesu haleluya iyo ziri muri twe iyo zanatugezemo icyambere zikora zireme ibyiringiro muri twe zikagarura ubuzima aho wabonaga ku buzima bwawe burangiye Imana ikavuga ubuzima bwawe nibugira ute nibukomeze ndabona ubuhanuzi bw'abantu benshi ndabona ubuhanuzi bw'abantu barenga ibihumbi ijana ndabona ubuhanuzi ahubwo bw'abantu barenga ibihumbi magana ndabona hari abantu benshi Imana igiye kugirira neza ariko cyane cyane mwe mwarimu ubuza amahoro mu mitima yanyu hari n'abantu bari aho ngaho ndababona mwarize abantu benshi mwagiye mwiga ariko imyuka mibi iragenda yicarira amadiplome yanyu imyuka mibi irafunga aho mujye kudepoza ni muhamara kabiri yo mubonye akazi yubonye akazi ntumara kabiri ntukamaraho kabiri nje numvise Imana imbwira ngo wowe ninkubwire ngo hari ikimana ije gukora hari ikimana ije gukora hari ikimana ije guhindura kugira ngo nawe ugire ishimwe rifatika Imana ishimwe nubwo narekira nk'abasengera nje numva ibihagishe ku Mana kugira ngo Imana ikore imirimo bene data ndabahamagarira kongera gukomera ndahamagarira kureba Imana ndahamagarira kugira ibyiringiro mu mwuka wanyu mu misengere yanyu mu mitekerereze yanyu mureba Imana mwiringira Imana izakora iki imirimo ihambaye ndabona ari nabandi bantu babeshwe ibintu by'amasezerano bahanurirwa ibintu by'amahuri reka mbabwire ndabona Imana igarutse kuri mwe kugira ngo ibagirire neza kugira ngo isibe ayo mapaje mabi mwari mwaranditsweho cyangwa mwari mwarananditse kugira ngo Imana yandike izindi paje ku buzima bwanyu mushobore gutangira ibihe bishya n'ubuzima bushya ariko ubuzima bushingiye ku butsinzi n'icyubahiro no kugukora kw'Imana Imana rero nibampera umugisha Imana nibiteho cyane reka mbasengere aho urwaye harambure ikiganza aho ubabara harambure ikiganza niba ari ku mutwe rambura ikiganza ku mutwe wawe niba ari ku maguru ari ikibazo cy'amaguru rambura ikiganza ku maguru yawe niba ari ikibazo runaka ufite hagararana nanjye dusengane uyu mwanya kubera ko Imana yumva amasengesho kandi Imana irasubiza kandi Imana irakora ntabwo Imana ikoze isoni abantu bayizera ntabwo Imana ikoze isoni abantu bayiringira ntabwo Imana yareka gukora oya ntibishoboka kandi Imana ifite umwanya wo kukubwira ibitazaba irinda ijambo ryayo niko yabwiye Yeremi iramubwira ngo ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisohose reka dusenge Imana data mu isina rya Yesu data mu isina ry'uwabambwe ku musaraba igorogota turagushimiye kubera ijambo ryawe turagushimiye kubera ukwera kwawe the Lord river your stance we speak to people all the not applied le lui sistond we born on the rest port in the red the river has to the rest born your own port in it we are lance we stood we stupid to the re abriva ve ostupe on the no de la abri to the rest born your own port in it nsenge buri muntu wese kugira ngo imbaraga zawe zimukoreho
abarwayi nibakire bafite ibazo binyuranye bafite intambara mu miryango nizishire abafite ibazo bishingiye ku myuka mibi ntegetse ngizo mbaraga z'ikibi zihunge zihunge mu izina rya Yesu ntegetse ngo kansa de labriva yostansei abafite indwara zagiye guhambira amara yabo none ndategetse kugira ngo izo ndwara zitandukane nabo mu izina rya Yesu ababuze urubyaro mu izina rya Yesu ndategetse kugira ngo buri muntu wese imbaraga zawe zimukoreho uhereye ubu buri wese mwami wari ufite agahinda ko mutima imbaraga zawe nizimukoreho uhereye ubu kugira ngo buri wese yongere guhura n'amahirwe buri wese yongere guhura n'imbaraga zawe buri wese yongere guhura n'igitangaza cye buri wese agirirwe neza buri wese abone kwera kwawe abone imbaraga zawe abone gukora kwawe kubera yuko tubisabye Imana mu izina rya Yesu mwami wacu tubisabye amen amen mani guhumugisha karaho murakoze cyane namwe Imana ibaho umugisha kandi namwe bakunzi bacu Imana ibaho umugisha ubutumwa ntubwihererane ahubwo bushyikiriza abantu ushobora kuba uri mu Rwanda ariko ufite umuntu Australia ufite umuntu mu Faransa mwumvise ko harimo ubuhanuzi bwabo ufata umwanya ubagezeho kugira ngo nabo ubuzima bwabo bugende neza